Yes, muraho aramutse neza abakunzi ba Maco TV show, mugubwe neza mugire impagarike n'ubugingo, mugire Imana n'amafaranga, Uwiteka akomeze kwibanira na buri wese ukunda Maco TV show. Utari wakora subscribe nakore subscribe kuri Maco TV show, ndetse musharinge n'ibiganiro byacu, mubipartage n'abandi bagenda babibona ibiganiro makuru. Muri iki gitondo tubazaniye amakuru adasanzwe. Bamwe mu basirikari ba FARDC bakoranaga na Clochard, nabo baraba Clochard, ariko bakomoka muri teritwari ya Masisi ndetse na Rucuro na Karehe, batitaye ko aho bakomoka bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bishwe. Muraza kumva amazina yabo, bishwe na FARDC, bishwe n'abakroshari bagenzi babo babanaga muri Fizi na Baraka. Muraza kumva amazina yabo naho bakomoka n'amagrade yabo. Haje kugaragara imodoka zihetse abasirikari cyangwa zitwaye abasirikari ba M23 muri Kirumba. Abantu benshi bibaza byinshi kuri abo basirikari, bibaza ati bagiye he? Beni Butembo se yaba nayo igiye kwatakwa? Ibi nabyo turaza tubirebere hamwe. Turaza turebere hamwe icyo abaturage bamwe bo muri Uvira bari kuvuga mu cyemezo M23 yafashe. Ariko se icyo cyemezo cyo kuva muri Uvira no muri biriya bice kuri ya route nationale nimero 5 uri kwerekera Makubura na Baraka biraza gushoboka, cyangwa ne episode ya kabiri yo kuva muri Uvira? Bibuka ko cyagiye umwana babonye bavamo, bigaragara ibinyamakuru, mateleviziyo, ibinyamakuru mpuzamahanga biri gufotora. Ubu ngubu se biraza kugenda gute? Ibi n'ibindi nibyo tugiye kuza tuvugire hamwe. Ariko mbere ya byose ikamanze n'abatangiza n'izi ambush ebyiri zakozwe na Armée Révolutionnaire Congolaise. Ya mbere na Ambuscade Intare za Sarambwe Amadubu bateze Wazalendo bo muri umutwe wita Uhuru Mark. Ni umutwe waje uturutse muri groupement Rubereki, baje kwataka Intare za Sarambwe ziri hejuru ku musozi wa Macumbi wo bita za Gasheverido. Uvuye hasi kuri route nationale manza ari nimero ya 2, uturutse ahantu bita za Kibati hasi harimo M23. Kandi reka nkomeze nihanganishe imiryango yabashije guhura n'ibibazo, inkangu zikariduka ndetse abantu bagapfa. Abareka manze nabihanganisha bagikomeze bagire kwihangana. Noneho iyo hejuru harimo defense, habaga defense n'ubundi ya FDLR yayoborwaga n'uwitwa Colonel Sadiki. Iyo bato yitwaga Montana. Aho ngaho harimo defense ya M23. Usa naho uyizungurutse harimo umusozi wo bita Gasopo. Uwo musozi wa Gasopo harimo indi defense nazo manzare 3 za M23, ariko harimo akandi gasozi karimo defense yabo ba Mark. Yo wambutse hakurya ureba muri mwishyamba harimo defense ya Wazalendo bo muri nabo muri MDC Renove. Ucuritse inyuma harimo indi defense yabo muri APSRS ho Kajambye Karayiri, usa n'uri kwerekera Mutongo. Noneho ameze nkaho harimo inzira, donc hameze aho ni umusozi, n'uyu ni umusozi, no hakurya ni umusozi. Noneho ino misozi yino niyo yari irimo M23. Abo bo muri Mark baje kwataka defense imwe, ariko amakuru amanza aratangwa. Intare za Sarambwe ziza kubimenya. Zikimara kubimenya zirabatega rwose pe, zirabatega
zimaze kubatega abarwanyi 6 bo muri Uhuru Mark bahasiga ubuzima. Donc ni ukuvuga ngo ni igico cyatezwe cyangwa ni ambuscade, ambush yatezwe na M23. Abari baje kwataka bagwa muri ambuscade, abasirikari babo cyangwa abarwanyi babo 6 bahasiga ubuzima, hafatwa imbunda zabo 4 n'amacumu AK-47 4 n'amacumu, abandi bari bagiye bafite n'ibihoro. Iyo ni ambuscade ibaye muri kino gitondo, muri kano kanya. Urumva ko amakuru y'imbere imba ndi kuyamenyera hafi. Hakurya uri kwerekera iyo hasi za Butsindo, iyo za Gise, za Kanyagitambi, muri ibyo bice naho abarwanyi bo muri M23 bongeye gutega indi ambuscade muri iki gitondo. Abarwanyi bo kwa Kagiri 3 bayigwamo. Ku makuru rero bishoboke ko abo ngabo ari ama escort y'uwitwa Toma Ngirira, ama escort yo kwa Toma 2 n'umu escort umwe wo kwa Colonel Safari Mitarako, uwo wita ngo ni Sukari cyangwa bamwitaga ngo no Busiranse. Abandi yari afite crossenia ya November Chari. Abo ngabo babashije gutegwa nabo ambuscade 3 bayigwamo, none ambuscade itezwe muri aka kanya. Eka ndumva ko amakuru ya ambuscade maze kumenya nayo ngayo, ndaza gukomeza nkurikirane. Muri kumva yuko ni mu gitondo kandi namwe ndemeza ko mubibona. Ngiye gukurikirana menye ngo byitwaye gute ahandi mu bindi bice imirwano imeze ute, kuko muri groupe Magisimba hariya ni muri secteur wa Nyanga hari amakuru ndi gutohoza, ndibuze kubabwira uko byitwaye. Hari abarwanyi bivugwa ko bavuye muri Wazalendo biripotinze kuri M23. Amakuru nkura hariya niko ambwira. Muri Rucuru hakurya kwa Dominique Ndaruhutse hari amasasu ari kuvugira hafi ya za Gatsiro. Ntabwo ndamenya ibyayo ngo bimeze gute. Gerageje guhamagara abantu bari Mweso, bamwe nibampa amakuru. Mpamagara abantu bari Nyanzare, nabo ntibampa amakuru. Bari Nyanzare bo barambwiye bati nabo bari kubyumva ariko ntabwo bari basobanukirwa uko byitwaye. Kumva rero ko nayo nandi makuru n'ubundi mukanya tugiye kubazanira. Turaba tumaze kumenya uko byitwaye n'uko bimeze. Abantu rero bafite aba bana cyangwa aba bavandimwe, mwumve ko batakiriho. Ni abasirikari ba FARDC batakiriho, bishwe na FARDC babahora inkomoko. Murumva ko sinzi ko imiryango mpuzamahanga niba koko abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bazi ubwenge bakiri muri FARDC muri kumara mwiki. Mwumva biri kubakorerwa amasunzu. Ntabwo wibuka umwescoti wawe wishwe na FARDC hariya nini muri Uvira aricwa, ari umwescoti wawe kandi nawe uri gukorera guverinoma bamuheye ko ari umututsi. Urabyibagiwe ukomeza gukorana nabo, igihembo baguhaye uri kukibona. Mayanga, igihembo abakoroshari baguhaye nturi kukibona. Gasita nawe rindira uzaza kubona ibindi. N'abandi ntiriwe mvuga. Mugabo nturi kubona igihembo. Eric Ruhora imbere nturi kubona igihembo. Abishwe bakajya mu ndege bakayituritsa. Uriya waguye hariya, uriya mukoloneli waguye hariya muri Karehe, murabizi uburyo yishwe, Koloneli Pendo. Ibyo bagenzi bawe bari gukorerwa ntabwo muri kubibona. Ngewe ndababwiza ukuri, mu basirikare bari muri FARDC
iyo abavuga ururimi rw'ikinyarwanda babonye batatu bari hamwe bajyanwa mu rukiko ngo bajye gusobanura ibyo baganiraga, ati mushaka gutoroka mujye muri bene wanyu. Kubera iki? Noneho reka mubyumve neza. Ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere 2026, abasirikare 5 bo mu bwoko bw'abatutsi, donc les tutsi congolaises, niko banabivuze, niko banabyanditse, barishwe muri Baraka na Fizi bazira ko ari abatutsi, bazira ko bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Abo ngabo barishwe. Reka ngaya n'amazina yabo. Uwitwa Mugabo Nzitonda yari suriyetena ofisiye, yarishwe azira ko ari umututsi, yiciwe Baraka. Uwitwa Muhire Manu, uyu nguyu ni Mugabo Nzitonda, ni suriyetena wiciwe Baraka, akomoka i Masisi, donc no muri teritwari ya Masisi. Umuryango witwa Mugabo Nzitonda wari suriyetena wabaga muri FRDC. Mwumve ko yiciwe Baraka, yishwe na Wazalendo na FRDC, bamuhora ko ari umututsi, ko akomoka i Masisi, bavuga ngo niwe utanga amakuru yahereza M23. Yarishwe. Witwa Kapiteni Muhire Manu nawe ukomoka i Masisi, nawe yarishwe azira ko ari umututsi, bavuga ati ngo niwe utanga amakuru yahereza aba M23 akayahereza na MRDP twirwaneho, nawe yarishwe. Uwitwa Tuyishime Kamanzi Leonard, ariko uyu nguyu nawe navuze ko akomoka i Masisi, uno Muhire Manu. Uwitwa Tuyishime Kamanzi Leonard, kapiteni, akomoka i Rucuro, nawe yarishwe, yiciwe Fizi. Bagiye bikirwa Fizi na Baraka kugira ngo mubyumve neza. Uwitwa Munguyiko Munyarugendo, ni soldat de première classe, akomoka muri Karehe, nawe yarishwe azira uko yavutse, azira uko yaremwe, azira uko atahisemo ngo abeho. Nta muntu ujya kuvuka abwire nyina ati mama nshaka kuvuka ndi umututsi, abwire nyina ati mama nshaka kuvuka ndi umuhutu, abwire nyina ati mama nshaka kuvuka ndi umuhunde, abwire nyina ati mama ndashaka kuvuka ndi umuhavu, ndashaka kuvuka ndi umutembo, nshaka kuvuka ndi umurega, nshaka kuvuka ndi umufureru, nshaka kuvuka ndi umuvira, nshaka kuvuka ndi umuhindu, nshaka kuvuka ndi umunyanga, nshaka kuvuka ndi umundandi, nshaka kuvuka ndi umutembo. Nta muntu uhitamo aho avukira n'ubwoko avukamo, nta n'uhitamo ndetse n'igihugu. Nshaka kuvuka ndi umukongomani, nshaka kuvuka ndi umunyarwanda. Uravuka ukisanga aho ngaho, ukisanga wavukiye i Masisi, ukisanga wavukiye i Rucuro, ukisanga wavukiye i Bunagana, ukisanga wavukiye mu Rwanda, ukisanga wavukiye muri Togo, ugasanga wavukiye i Brazzaville. Nta muntu uhitamo. Kuki umuntu muziza icyo ubwe atagizemo uruhare mu kuba cyo? Niba uri umuhutu nta ruhare wabigizemo kuba umuhutu, niba uri umututsi nta ruhare wagizemo kuba umututsi, niba uri umushi nta ruhare wagizemo kuba umushi. Kuki umuntu mumuziza? Gisegeti, ufite byinshi byo kubazwa, ariko sinzi ko imitekerereze yawe iragayitse. Uwitwa Mbonigaba Sibomana Jean Damien, ni kapiteni, ni kaporari, nawe yiciwe Baraka, akomoka i Masisi. Mbonigaba Jean Damien Sibomana nawe yarishwe. Abangaba mvuze: Mugabo Nzitonda suriyetena uvuka i Masisi, Muhire Manu kapitene uvuka i Masisi, Mugunga Munyarugendo soldat première classe ukomoka i Karehe, wakomokaga i Karehe. Tuyishime Kamanzi Leonard kapiteni wo muri Rucuro,
Mbonigaba Sibomana Jean Damien Kaporare ukomoka i Masisi, aba bose bishwe na FARDC babaziza inkomoko, babaziza aho bavuka. Gusa ngewe icyo navuga, niba amahanga, iriya communauté internationale batareba ibi bintu biri gukorwa na FARDC, ibintu biri gukorwa na Wazalendo, bakomeze babwire M23 ngo nive mu migi yafashe. Ariko murababwira ngo bave mu migi bajye, ubundi nibamara kuhava FARDC bakagaruka bakica abantu, ibyo byo nibyo bizabashimisha? Kuki amahanga mwishimira ko abakongomani dupfa? Kuki mukunda inyungu zanyu ntimunarebe inyungu za rubanda rugufi? Kawenda ano makuru nayo nse nk'uyavuyeho, komeze tujye n'ahandi. Ni muri teritware ya Rubero, muri teritware ya Rubero n'ubundi niho wenda muri teritware ya Rubero imodoka za M23 zaje kugaragara ku bwinshi zihetse abasirikari, bamwe bakaba ngo zari zivuye Kanyabayonga, abandi ngo zari zivuye Rucuro, ndetse n'ibikoresho zizamuka zerekera Kirumba, bagenda badeprowinga zigera Limbongo. Byaje gutera panike abaturage bo muri Rubero centre, babandi bakiri kumwe n'abakroshari, barapanika, bagira ubwoba, baravuga ati ibi bintu noneho ko bihindutse, ati se bari abantu noneho bigenza ute? Ati bagiye kuza kwataka, gati kandi bariya ngo bafite amagini, ngiyo baje ntabwo bajya basubizwa inyuma. Byaje gutuma imwe mu miryango y'abasirikari ba FARDC iri Rubero centre bahunga berekera Beni. Murumva cyakora M23 iratinyika koko, itinywa na FARDC na Wazalendo. Ariko nawe umaze kumenyera tushe yabo, ugomba kubatinya s'il vous plaît, ugomba kubatinya kuko barakubita. Abayobozi bo mu rwego rwa district cyangwa rwa teritware ya Rubero nabo imiryango yabo yahunze, abavuga rikijyana muri FARDC cyangwa bafatanya n'abakroshari ndetse n'ababandi abakoordinateri b'abo Wazalendo. Murabizi ko Wazalendo bagira ikintu bita abakoordinateri 1,000 bagira abakorodo, n'undi akakubwira ati ngo bagira abakoordinateri benshi. Imiryango yabo yamaze gucaho, ndetse na bamwe mu bakoordinateri babo nabo bamaze kuva muri Rubero kwikanga. Donc hari umuntu ari kumbwira ati cyane cyane abaturage bahariya Minembwe bari kumbwira bati iyo bamaze kubona drone y'agace gaciye hejuru, abaturage barihisha, baba bazi ko ari drone igarutse. Iyo inyoni itambutse bose ujya usanga bari kureba hejuru, bari kureba hejuru, amaso bayarebye hejuru, ku buryo n'ugenda ngo agenda areba hejuru. Muri Rubero rero naho bari kwikanga ko M23 ishobora kuba iratangira amatake. M23 iragwa ijya yataka kereka iyo bayatatse, kuko ubundi ikigaragara nuko iri kubahiriza agahenge. Abaturage rero hano naho reka mpave bano banjye, murabona ko ni breaking news za mu gitondo, ubwo mbabwiye ibico byatezwe ndetse mbagezaho na bano basirikare ba FARDC bishwe na bagenzi babo. Abaturage bawuvira bakomeje kwibaza cyane ku kibazo cyuko intare zasaramwe niziramuka zavuye Wazalendo baraza bagakira. Ariko nababwiye ko intare zasarambwe batagomba kuva muri uriya mujyi, batagomba kuva muri iriya linye. Imiryango mpuzamahanga, MONUSCO,
Antonio Guterres atari yagira icyo agira. Gusa Antonio Guterres yaje gusubiza intare za Sarambwe, Alliance Fleuve Congo, ababwira ko bafite ukuri. Ati mufite ukuri ko kurwana. Ati mufite ukuri rwose. Bivugitse ko ashobora kubasubiza akababwira ati nka ONU nta basirikare dufite bo kuzana aho ngaho, mukomeze mucunge umutekano w'aho ngaho. Uko yasubije Corneille Nangaa amubwira ati mufite n'ukuri. Ibyo n'ibindi nabyo turaza kubibazanira ku gisubizo babashije guhereza Corneille Nangaa. Mu kanya rero turaje tubazaniye andi makuru agiye atandukanye, amakuru y'imbere ku rugamba. Mukomeze mugubwe neza rero, mugire impagarike n'ubugingo, mugire Imana n'amafaranga, Uwiteka akomeze kwibanira na buri wese.